Aye, yongeye yo maze kurya mba nshaka kuryama. Eno nuva. Ubona buza amahoro. Ndayabaye nini. So ubundi turiye gute? Iyo byose ahubwo cyagikatse amazi yashizemo. Cyagikatse nubwo cyashaka kongera mu ndayatumbye vari. Ubundi yo ndi. Ubu jingi kinda kigira. Ariko se ni gute urya ntu? Karyo kibazo. Nese unwa amazi. Kino buza amahoro kubera guhaga. Abantu barya bagahaga kandi n'icyaha uno dukoze icyaha Imana iratwandikiye ariko rero nayo nayo kubwiye ni uko wancuraga koko udupurato wateye pafu mubona nahise mwereka ko nanjye nzi gutera ipafu udupurato tubiri bazanye uzi ko ari nk'aho ndi hagace uraduhombeje abona nijoro amata ari buze guteka ahubwo wumva nkubwire nk'ubuno ngiye nsigaye ndumu Je suis un homme. Izuba ry'igikatu cyangwa kwa kundi wumva ikeneye agatanga wizi kagarura ubuzima mu gihe inyoti baye icyaka muraho neza ni nyambo wanyu nanze kwihereranira ibanga niba ukora akazi kagusaba imbaraga ndetse no kubumeza neza ibanga narindi ni sana ginger tanga wizi sana ginger ni tanga wizi fresh sana ginger ni ikinyobwa fresh ikorwa muri tanga wizi kandi urayisanga hose mu gihugu inyota irakwishe amahitamo ni sana ginger fresh igura amafaranga 500 ahakwegereye hose karyoha gakunze Je vais vous dire. So, after mariage, je ne suis pas en week-end. Je ne suis pas en week-end. Ubukwe bukabana umunara nkongera nkagaruka umunaniro nabo nabibasha cyangwa ugiye guhura n'umudesipura yaje uri kumisha ugiye guhura na James kwi uko muzi ibyo ni ibintu nakubeshya so kwi wowe ukuntu muzi uriteguye ubishyize mu mutwe ugiye kujya mu ntara gutaba ubukwe erega umenye yuko igihe cyanjye cy'ubukwe nacyo kiri kugenda kiregereza so nzakenera abantu nzakenera inshuti nanjye zizabutaha maze nzabukora abari nanjye njye nawe bari twitwenyine tubutaha ibintu byose byabaye imibare niyo mpamvu oya si iyo mpamvu gusa ariko nyine urabizi ko kwi mu myaka tumaranye n'ubwa mbere umbwiye ngo ugiye gutaha ubukwe narabutahaga na mbere hose ahubwo nuko ni mba cyakoze imana umva ko inzara niba nzarara meze nzarara hano mbabarira sibyo ibyo kaza byabusabije ubwo uzi ko ari ko dashututuntu uzagitungura ubukozi yake ngo yishime ariko nazo kuri nk'ikigoryi koko kimwe ndi kigoryi kimwe vuga uri ibigoryi nimba ndi kigoryi kwa kona shimishije umukunzi wanjye ubwo ndicyo reka da kibazo ntago uri kunyumva tega amatwi wowe nyamara kubwiye ngo wamubone ngo umuntu umucurangira wamuraruje hesera ni umutipe twahuye mu muhanda Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme.
aza hano turitozanya twapanga umuso kujya kurimbura umukunzi wawe ngoko ntikabaye arishima aho ndagufinika atakunda abantu bacuranga bacuranga abahanzi urumva rero nakunda nyina akunda abahanzi nakunda niyo ngo nacyo wumvamo zaperereze sha ariko ze ndeka ngiye nkwereka umwana araje aramuririmbiye araje akubwira ati no kwifata biramunaniye ati nkunda abahanzi kureba iki ifukusha wera najya kuyifata cyane ni kanaga kwabo ana araga kwabo yarutse kubita hasi sha yafuko sivura bwaki kandi mu buno rwayo bwaki aho ko nabajya ngo byari babyumushushwe se ntifuko nago zivugo se oya apa we yireke nakajya masuko k'Imana ngo kuhinda warugiye kuyikora bagahowe mana urugiye kuyikora iki usha wayishaga iyi koregeze uzikuno na bintu byangiza binona kobe ah so ushize ubunyobwa bwanjye sinataye aho ngaho none waravuga icyumba cyawe habaye iki sha kwireba nawe kiracyo sha James nyine sha reba cyano hantu areba kagatanda nutwoya tiba agatapi hano hantu kunurara kunanzarara hano sibyo mbabarira cyacyumba wajya n'icyo abasore ako ni wowe wakunze ukagira kuriya nawe ushatse wahita nahita hose nkahindura pink nkahindura kwinzarara sibyo mbabara nzarare mu cyumba cyawe wagiye mu bukwe kugira ngo si mu cyumba cyawe hari cyo none si buwaretse nkarara hano hatwaye iki wowe ngo se James ameme ntabwo yabikunda nago yabikunda si bazabibwirwa niki kandi James arankunda mfata nka murumuna wawe nago yabyanga na kintu byabimutwaye uti kuri kwivugisha nka wagira ngo niwe mugore ya nago ndo mugore we ariko yene meze nka nyine ndi murumuna w'umugore uri famille yes nase ngende umukozi sha kubishaka nzaharare fakutazasanga buri kintu uko nagisize ariko nzayisanga none se ngewe no sinza sanga hari utuntu twanjye wavuyanze oya nago nzajya mu bintu byawe uraziranye ntazasanga hari utuntu twanjye wagiye kwivuyangamo wipima wigira iki ntitungana nago icyo cyangwa kuzarara hano honyine mukuma saa sita z'ijoro nzarara hano ninjoro ndari hano saa munani saa kumi ndari hano wazifotorejemo se ko numva washaka uzamara iminsi itatu mu bukwe nago uzankumbura nzagukumbura ariko uzamara iminsi itatu tugusane ujya kuza uzi bukumbwire ko ugiye kuza kugira nyine uzasange nakoze isuku mu cyumba cyawe ugomba sinakwemerera ko uzahaza uzaza urarimo ukibyuka mu gitondo wasase neza nyine wowe nujya kuza uzampamagara umbwire ko uwo munsi uri buze kugira nyine mbyitwara ariko nakubwiye ko nzaza umunsi ukurikiyeho kuko nshobora kwibyukira ntazi kuri buze baba baramamagaye ngo hari umukiriya uri kunshaka umunsi ukurikiyeho ko nzaza nka nimugoroba nibyo nari ndi kukubwira wowe umuhungu yagutwaye inyambo byarangiye yamutwara heza nyine agiye bwo yamutwaye umutwara he nyine nyambo ntazongera gukunda kuko kano kandi ikibazo gihariwe ntabwo uri kucyumva urumva nyambo nimba akunda abantu nyine ubwo ngo ntabwo ubone nk'umuntu w'umusitari rwose si nkabyo abantu baririmba saba ari abasitari kandi abantu bose abakobwa bose bakunda abasitari baririmba ubwo rero nawe ihanagure ntakunda uwishe ntaririrwa ariko niwe nariko mbikubwira wowe muntu muhuye mu nzira ntumuzi ntuzi amajyo ntuzi amaza urahururanye byose ujyanye mu buzima bwawe ubundi wa muhungu we wabaye ku buryo yamunwara se yamango yamugutwara byarangiye akazi umunsi umwe shana ubwo yaba atari uwanjye shaka mwiza ukuri aje akamutwara gutyo yaba atari uwanjye njye nemera ko ibyanjye n'ahantu bishobora kujya biba ari ibyanjye nyine ubwo wagize umuntu uzakatwara nyambo yaba atari uwanjye n'ubundi imana yazamereza undi ibyo ndabyumva ariko ziko buriya ngo nayo warongo yicurizane migezi iri icya hari ibyo umuntu ngo yikururira icyishi nese nimba nyambo yatangiye kumukunda reka rero najya za mucurangira wowe ntuzi no gucuranga byiro wenda nk'uko cyangwa nta n'ikindi kintu uwo muhungu tumuhige ntazagaruke inaha nawe naramuka agarutse sinkubeshye cyangwa se tumubwira ko akazi kiwe karangiye ntazagaruka cyangwa ikindi ntawe ugire gute
tangira ubyige ko nimba nyambara ibyo yemushimisha kugira ngo nyine ubimure naye ugaruzuka ariko gako nanye mite mu muhanzi yo muhanga aho nyine muri nje muri rimbe oh gina muhanga eh ni nkabyo urukumba ayo ne ariko nanye rero ngo buryo mu guhogoza ndu wa mbere ariko nyagasani nyagasani yo guziko utanye nanda ja kuririmba wera mu ja kuririmba ngawe cyagira muri rimbe turushana eh aha oh ndanje jo mwaka nafashe ubudene wondo tanerekeze cyega ugamba bo ngo neva ushe yawe ririmbye cyangwa urasuze none su ngaba wigaragaze se shakwi warahiye ute bonde bi hano none udusigaye dutuye cisase ubumva wishimye cyangwa ubumva biguteshyari Yesu ushakwi cyewe cyewe ngirishari none si byawe si byo byanjye erega suso umure nubundi nindamuka nigende ibintu si byawe nzabyimukana uzabisigara nigitangira uzagisigara ikintu cyose kirimo hano uzagisigara nubwo rero nta mpamvu ibintu byose ibintu byose uzabinsigira shukuri kumbe iki gitanda cyo zakijyana nakigenda zasiga motera Oya nabigusigira byose utabishaka. Shaka none ngiye na muntu nzemera ngo ibyo kubana ngiki? Nzibana. Kubigejo nejo bundi umwana w'umuntu yahindukura mutse wawe. Wazuga sanga n'ubundi ndakibana. Ibyo ni nabyo wumva uri kunyaturira ngo namutse nawe kanye. None se kwi ibintu byose si bishoboka. Nta kindi kizima wumva bavuga. Oya none se kubugiye gushaka ngo nabyo naga ari ibintu ugomba kunyaturira oya sinabikwaturira ariko se bibaje ugirana akabazo nkabona nindaje kandi uraje ho kujya uje kurara muri hoteli niko babyita mu Kinyarwanda ho kugira ngo uje kuramurura muri hoteli se ejo ugiye nkazana abakobwa b'ikigara kavuye iki nzaba nibana nimugira ikibazo cyane nawe nukenera kunsura uzuryame sibyo kwi ntakibazo shanza umva ngenda gerero mu kazi genda nyine ubwo gusa nzabibara iki gitanda nacyo nabo uzakijyana kwi nge ntanyite nge ngiye mu kazi akazi keza nangirika soza ibyo ndimo ndebe ibindi nkora dada kanyaruke Bikore kunyimyoza sema. Nabarohe nimyoje. Nyese bune ndawundi muwe w'imyoza kurya. Nabona ntazo bwenge. Basuka twebwe abana bo mu cyaro. Na niyo turi kuvuga abantu n'injoro tavuga amazina yabo kuko tuba tuzuko batwumva twe mu cyaro n'ibikuta birumva. Ngurumva n'ibyatsi birumva n'imiyenzi. Ibyo bintu byose uri kumbwira sura bimbwira ngo bimfashe iki. Se como não está gashiha mukoba guteye inda Niko yeye uri toy kumugabo wabanje utangiye kumwishinza umva ko wigenje jojo iyo nzawe natayihindura igikara ah tambuge gake naguteza abanyagasha ariko uravuga koko igihe cyose wirirwa uvuga utekereza yuko uko wibunza nk'inzoga y'inteme ariko nange meze aribi ugurandebye mbona mi inteme urenze ni inteme bundi ni gute umukobwa nkawe udashobora kwibaha wirirwa uvuga cyakora uwo munwa hari ibyo bazavuga ko umunwa nyambigisha wawe se muko kuno mumwe mpaki ko bundi bumushaka Rega niwe mu petit dufite muri urugo Angaria huyo ahubwo tugomba no kujya tugutambika Nyambo atambitse umwana ko Tome ku mwana Besto Oya namika Besto akira baba akira baba Rembes Ruruhinja Niyori Ayoko Oh sorry Kuki wamagara Niyori Nijya mbwira ko Besto ntamitse Oya Ahari nagaburi by'ubu besi turi gutambika uruhinja Ese mumeze neza
Murumva mumeze fresh? Akoje apocho pocho pocho. Ni umwana gahimba andushije. Akira pocho ni umbabarira uje bebe bebe mbabarira. Ah ah. Bebe mama yari irya. Irya gashiri irya. Bye. Mujoherwe. Mujoherwe. Asiye mu bebe wivura. Oya. Akira. Nuse ibyo mutangiye nibyo. Akira bebe. Okay, besto. Irya nta mwana ugira ba besto. Ti byose. Oje menya umwana muri uru rugo. Igihe cyose. Ukiraho ngaho kireba gutya gusa. Ni nde muntu muri uru rugo ugaragaza ubwana utari nka atayo. Uya afite umugore, ngiye mfite shiri. Uraho ngaho uri wenyine. Nta n'ikintu kimwe wibwira. Si nkuruta. Muri tutafite shiri. Niki kigaragaza ko ndutaze? Byose. Agiye gushinga urugo ibyi. Ubu turi kumwigisha uko bubaka urugo. Imyaka n'imibare. Uko byumva? Uraho ngaho ahantu yicaye ntago wemerewe kuhagera. Ubumura niyo mpamvu tugomba ahubwo rya vuba bebe ujye mu nzu abantu bakuru baganire njye kuryama njye kuryama hari ibiganiro bimwe na bimwe hejwe urugo utakwiriye kumva gukora cyari bebe ntacyo naba nanjye ndavuga ariko hari ubwamba nanjye n'umugabo w'abandi hari umugabo w'abandi yari ubwamba nawe ninde wakwiteza se reba ukuza akuretse ako kabebe kakoshya banza urebe mu gihagararo urebe uhere hasi hejuru hello ntabwo nsa nawe mute uhora umenyera umenyera akureka nkwiyame bwarimo siba nkwiyame n'undi munsi n'ikindi gihe singana nawe sindi iwanyu sinsa nawe se ni gute umwana w'umukobwa nkawe ibisuko bikoreraho gutyo kandi ngo so ni umucuruzi ubwo hanyuma ukirirwa wiruka kuri niyo niyo ariya gukunda usa utyo ndiba ukuntu ngarubyibushye nk'udatekereza usongeye kunyurira mubuvuga umfashe he hasi ako kanwa kawe kuzuyemo wagira ngo warwaye agakanzu diari ako tega nkusongere nkusongere mute ubu wabonye nacecetse gutya ndatuza ndakwihorera winkoraho oya nyitaza gukora nagukozeho nshaka kukuvuna wari nimba uri kubakwa ngo niyori nimba we bagufatana amafoto uri umuntu w'umukobwa nkawe Wiwi uri gusomana n'umusore mutabana munzu. Urakubwira ngo nakurira ese ubukuguru nagushinga ye kuri wowe kumeze nk'umunyayi wawe ndutabasha no guhagarara. Urumva nkubwire. Nkakoreka da gukoraho. Nimba warazanywe inahano kuba indaya byeruri. Ujye ku kiro tujye tugwamagera baze bahahe ari kureke gusenya inguza abandi. Ureke gutesha umutwe abahungu abandi. Waje ko nundi ntawamenye cyakuzanye. Kufite geto yawe bakajya gusangira ukareka kubasanga mu ntoki batesha umutwe abagabo babandi igitangaje rero nuko ibyo byose nishyari uba wangiriye disi ishyari we nkugira ishyari tekereza kuba naraje nkaza muri iki cyaro abagabo bose bagahita baza bakansanga disi hanyuma wowe uraho ngaho wirirwa wibunza nk'inzoga y'inteme nkuko nabikubwiye mu byukuri ubwo muramagurukiye mu munaniwe kurya Nako mwabanje kubyica mu mezi kiko ariko ive ariko mubwira umuncake nakabavete kiranga turike ni byo byari bikenewe ubwange uvuga ko nzakagutumiriza ikigari ejo bundi nakugurira nakatano bakubita kurya akagiye kameze neza ibi ibintu byo nibyo bita sarcasm mu kazi twatuntu twatunyuguri twabana nakagani zangendamo Ahantu cyangwa twadukwita iyo myaka yo nturayigeye kwa imyaka ubwo imyaka yo kugenda ku kagare nayo najyo nayo uragiye erega aho tuzagurira akantu ko kugira ukamba kamba wenda ukajya we kutyanduza n'utuntu two gushyira ku mavi kugira ngo adakoboka dusorobeti twabana dufite ibishushanyo aho ugira uri igihe uryama hari ibyo ko yambaye igisorobeti atazajya yiyorosora imbere kamwisha ariko turetse umva nkubwirire turetse gutebya brad turi kuganira ariko burya turakomeje ife wiyane ko nta kintu yibwira nibwira iki kize kubijyanye n'iki ndyanga inama yaramukandagiye rero ubu tubwira ati njyewe ngiye kuba padiri tumenye ngo umuryango dufite uwihaye imana njyewe rwego ive sineze kuba padiri nize utegereje nzashaka umugore igihe cya nyacyo nikigera ubu ngubu ikintu ndi gukora ntegereje ko nyambo na niyori bakora ubukwe bwabo ibintu byose bikagenda neza twumva namara gushyingira mushiki wanjye mutoya ariko urabizi ko nyabwo ngurisha imyaka yego none narakubwiza ukuri njye ntabwo nzakora ubukwe utaragiye ubu ni wowe umutindije rero kunyirukanye ningumirwa uzamenya ngo niwe wabiteye njye nkeneye kukwambarira nko gutanga erega wanananga uri umugabo ntabwo bikwiye kwa buri musaza ntabwo bishoboka
Nyambo. Sitamutanze urumva ubukwe butata. Ibwanje ntabwo nshaka kwica ibintu, ntabwo nshaka kugenda mbivangavanga. Niyo yabo yameze umutegereze dorutanje ubanza aho buntamva ufitera. Kusigaye wambabari wowe kuri umuvandimwe wanje waretse ku nsaziriza umuvandimwe ariko ndi umugabo ubatse ufite urugo. Uyu muvandimwe wawe niwe wo kumuvukana. Kuki utamenye ubwenge nk'ubwo yagize? Yigeze agira iyi myaka nta kintu kimwe ari kibwira. Tutubeshye wabuze. Aha. Tubwize ukuri ko turi mu rugo tuganira. Ikintu nabuze. Uramba baje nteye impuhwe. Ubwo na wabwaje agwira bwejagura. Uyu munsi nabyo kiburyo. Inezeze nakurinesheje biramaze. Iyaba ntabyo kiburyo. Ubi iyo nzobe yawe kwijyana irimo nk'ibintu zanka bingahe. Aha habyimbye aha. None wategeka kubwire. Oya buretse nkubwire. Ubu rero waraje wirigumanitse tuguru abagabo ukibwira ngo kukujya mu muguri kwa gukunda. Burisha kwibwira ngo ni igikundiro cy'Imana cyangwa cy'abantu. Satana ari iri kugukunda kugira ngo ubwo busabwa ibanze bwandagaze. Rero tega kubwiza ukuri dete mana yanjye. Uzi ikintu cyiza. Gerageza uhinduke cyangwa tuzagukure hano uri umurambo. Ako. Abagore babagabo bandire kutwara bakwishe. Hey. Uzi ikibazo nahuye na cyote. Navuze cyane. Nibagirwa ko ndi kuvuga. Ndikubwira umuntu uciriritse mu mutwe udashoboye kunyumva. Umva nikureshya cyako. Ndakomeza kuntuka. Nikureshya cyako. Nyirumva nkubwiye sindeshya nawe. Nimbi byo bw'ibyo wirirwa ubikora hano mu cyaro utandaraza. Sindeshya nawe. Nge so komeze. Uzabaze we. Ikindi kintu. Nge nta mugabo urangira mu maguru winahawe. Nta n'umusore. Gabanya kurya amaguru be wenda wajya kuri taye ntungire ishyari. Yewe ubwo butaye se kurya indi mukangaye niba wabanganya gutyo. Ariko kurya we mva mbanari yaraya data. Aya yose ubona ni amafaranga. N'amaguru. Aya yose ubona ni amafaranga. Amaguru be. Aya yose ni amafaranga. Naribi, ni amafaranga y'iwacu. Rero wowe komeza uburuzingo ariko twari abagabo bandi. Kandi urayambaye umwenda umwe wagira ngo nta. Ndamaze. Ngerega ntago ni yawe urwambaye buno busa ngo kurura abagabo bandi. Mute ntihonye kumuraho. Ngaho rero genda. Ntiwongere kumuraho. Bazakumenaho. Ndore ko kameze seka. Reka gato kugenda baze mubwire. Bazakumena ubwo busabaza gari. Reka gato baze mubwire kandi kantu kamwe. Uzabaho wikanira umugisha wundi. Uzapfa uneye ibuye. Umugisha wo kuramurwa n'abagabo babandi. See me please. Aya komana yewe abeza abapubuzi tu. Nuko kameze n'ubuguru budafashe. Mubanze mumbereze amahoro. Amahoro ninde wayakuye? Amahoro si wayabuze. Nagutuje se? Ureba ukuntu muri kunshyiraho pressure ngo ugende ujye gushaka umukunzi. Ibi ngibi babibwira abakobwa bagumiwe. Twarakuretse kugira ngo ugire icyo wibwira waranze. Sindagira muri 20. Ndacyafite muri 20 na wenda harabura mikeya. Umwe wonyine. 29 n'amezi angahe. Nzaza muri kuriya kwezi. Niharangiza aca muri. Nta na sheri ufite. Ngashyira imyaka yo gushaka sheri mugakundana mukamenyana mukazabana. Usumva utagumiwe. Nyana gwaye nawe wemewe. Ni twafugiye wa mukobwa miriruka tunanira. Oya. Warabyanze. Ngaho gire cyo. Icyo ntegereje hano kano kanya. Nyambo nabanze shingirwe. Ntabwo ibyo rwose byibagiye. Ngaho petiva mu bantu bakuru tuganira. Icyo mwana ririye nyina aramuharega nta kibazo. Genda. Ari igisambo. Kiganirire. Genda abantu bakuru baganire. Jana bebe. Cyane ibiryo umubebe. Mazurje numara kurya ujye kuryama saa 8 zageze. Sibyo? Yakira murenza hakunda. Sha, man, uyu mwana arakubagana. Wa mwana we, urakubagana pe. Utisiga amavuta uwo kabyara ushobora gusanga yujuje mu mutwe ibintu. Utidada bikaye amavuta wa mwana we. Ujye kuryama, sibyo? Ndaza kugurira kabombo. Ngabo bari mu kamagahenge. Umugugu kudashaka umugore nibyo mutangiye kunsukuriza ngana gutse. Umva genda ubwire cujo guha matrasi byo. Kandi utaza kwibogaho. Niyo watabaye. Utaza kwibogaho. Ako ive burya ukuri gushira mu biganiro. Okay, basi mu mpagahenge ni gihe gitoya. Tuba dukomeje. Hahita mbatungura. Muzo murabyemeye base? Ibyo bitubwiye kenshi. Mugiye rero utaragira ikintu kimwe wibwira uri bebe hano ubu tugiye no kujya tugusasira tukoze ngiye kujya nkwicaza mu ibase nkoze kabisa unamuhega naragoheke mu usinziriza uruhinja rwacu nyine niba ukwezi kumutera umujinya gutya ntagira icyo yibwira ntako ngiye yaranshanze buri gihe.
kora ya kuva waza ntuje uri muraranga guswa uri murareba sinzi cyakora ne kubyakira sindahamenyera ukuntu hateye hano ibaze ko James ababwira Queen ngo ntutanashima nzagutwara handi ibi byose tuzakora ikintu tubigireho natwe ndumushaka kuzabigeraho bino bintu nk'ituza washiwanje handi hantu na kindi kintu bigusaba uretse kunyegereza wese wo undangiraho nkora akazi undangiraho nkora amafaranga dega yifto inshuti kugira inama nzima ikugira inama nziza ibintu byose bigeraho mu buryo bworoshye cyakonda no sawa nashimye none no kagiye nabanyeri sawa ahubwo haratuje cyane mushakiye nange nzi hano hafi Tuzenye n'utwegere duturane wabonye akazi keza uri manage uyinyine kwinoturekaye wayikunze none hira tuje hameze neza nta rusaku nta kumva ngaragitwaye nta kumva ngarantibikanye n'ahantu heza cyane igice ariko wamenye se igice n'uwo mu muhanda babasakuza bavuze indu aha gusa nyine nk'ubu none iri wenyine kwino dahari irongere kwica ko numva tekanye zata nubu nawe hari ntanubwo ari butaye kuko yagiye mu bukwe bw'umushuti we bwiye mu bukwe yagiye mu bukwe bw'umushuti we cyane cyane mu ntara rero urumva nago yahita agaruka n'umushuti we cyane ararara ntabwo narenzi kuko kuno minsi nyine twese twarakuze umwe sasigaye amenye ibye imbere yarambwira agize gahunda nk'iyi nago ntabwo narimbizi ko adahari urumva yatangiye kwitegura nyine kugira nawe azabona bamushyigikira nageze da vuba cyane vuba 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 kuva njye nyivuka sinigeze mbona papa wambyaye namenye ubwenge mbona mbana na mama gusa numvaga abandi bana bamagara ngo papa ari hehe ibyo nabyumva umutima wanjye ukababara ngo nanjye mbaza mama ni papa wamtaye aba hehe yo mama ransubiza ati iso wakubyaye yaragutaye kwe yakunanye kera kera cyane ukiri mutoya ngo nashaba yurugo ungenda shimira mama we wanyitayeho nyiri mutoya ni wowe wandeze ukananuza imico myiza mu bandi bana imana izafashe Teresa azibuke oya imana izafashe papa azibuke ko yasize umwana witwa Niyori azapfe no kuza kureba ko sigaye mfite umukunzi witwa Nyambo niyo kubwiye ndi mu biririmbe teko kumbwije uko nonese ari papa ngira nonese kuko inadahari ndiraza ahantu ubona ukuntu hangana ubona ukuntu ari hanini aracya twese sinabonye umutekano ari wuzuye ari wose hari umutekano ariko kuba hari umutekano ntabwo bisobanuye ko nakiraza kwe nta kibazo urabaye bashaka umuziki mwinshi ufite ubundi maze umujura yinjire amene idirishya ntari kumva uzi ko umuziki ni imvura buri cyo kintu gituma umuntu bamwiba ntanabimenye hano mwe nta muntu yakwiba sinabonye ibibazo kuba mu gipangu wenda kugira ngo barenze cya gipangu gusa aha ngareba igipangu kingana gutya yinjiye ndi njyenyine ntacyo uri bube unahamagara akadogo ho kujyanira ho mbwijwe ho kujyanira ze muri inzu ngenyine ntabukurikira
tugende rero ndagukurikira seri ago so bazashatse she kubera nyine ndakubundi kubona kwiye umuntu ufitaho igiye kuri nadari ukaba akaba kwitayeho izikenye nyine ufite umuntu uziha yeso nzigwe bitwaye iki bitwanje none se nje ndamukwatse aha kaniri Je suis un peu plus de temps. Namara kuye umukunzi. Nje kitunchaka na gaye kitunsubiza nje ndashaka kuza kundaza na gundara mu nzu nje ibiri bukunde. Nutandaza ndagukurikira. Nta ibi uze kuza imbere mu zamu nta kibazo. Ndakuraza hanze seri. Abana kongera kuraza. Ese kuri kwiganirira. Uyu ntago yari ukunda. Yose nawe kumwe. Ese kamubwi. Si ibintu musaba buri munsi si ibintu musaba burukoje hano mugiye kwinadahari bya gutwara kibuze ijoro rimwe ntabwo nabiteguye nanjye ntabwo nabiteguye ko kwinazajya mu bukwe yagiye anunguye kunywa kundaza bitwaye iki mba ndi kutakira imana ngo ugere wende nabone ko nabona agahinda kanjye ngo giri imbabazi Chirimu wenyishi papa zabaje niyo mbabarira mbabarira ko kuri miyo ndee anache kanibishiranira yo mwana wanje ngo witeguye mutimura nangiye ugiye mu mugi ubwo wabyiyemeje ndakure kugende ari kumbabarire unega matwi Nugerayo uzasekerwa na benshi suko wakagombye kumbwira ndi nigira ikigari ariko ubumbwira ko hariyo ngo imikoshi itamenye niyo mbaba yarakunze ariko mu babo bose uzakirwa n'imbagwa hey bano gasekana igisatire ngo take kari paradiso Gijabjo. Oh, senagahu. Kishiraniro. Yes, it is. Burayi bameze neza nge ndahanga ha nta kintu ufite nigejeje kuki Iyo ishoro cyambere no buse Ufite nta bantu bari aho muri Amerika kuri kuba kandi bataguwe neza Ba ariko bari kubyubeze mu kirere kimeze neza Ni inzobe ndi gikara aho ni papa wanjye ni inzobe iri gikara Yo mama ari ukamba bizi pintu bya cyane papa wawe kuko ngusabye imbabazi Muno misi ngiye kwitoza kurima no nabonye n'umuhanzi Nabonye umuhanzi ugiye kuzajya anyigisha gucuranga n'iki byose umuhanzi wa hano n'umukabyara umuhanzi nabonye ufite igitaramo ku cyumweru cyo guhimbaza imana yabaye umushuti wanjye none ubushize kwandaje wabaye iki wanze kumva okay ubushuti buragora ubushuti buragora ndakwinginze ninkubwira ngo uzaze ndabona izo mbarigisha ntari urafata icyumba cyawe mfata cyane suke nta kibazo urabyemera ndaza nako ntabwo bikunda ntabwo nabipanze ese ibintu byose ni itegeko ko umuntu abipanga niko ubuzima mbayeho niyo si yanjye niyo si mbayemo hari amafaranga nkusabye ko amafaranga y'ibintu byose bisaba kubipangira iyi ni umwanya wanjye ngomba gupanga mba ndi buzima ndashaka ijuru
haramanywa harakazi ngushije yereye ndari n'ahantu atari mu rugo sisinzira neza sinzira penda gute ubushize kwa sinziriye nako ndari namwe hanagukangura susuna rero pizije ndabizo yishima nurara nishimijwe n'igize n'undi kwa rukujyama nyakujyama no mu rugo nari kujyama n'undi ntaje mu rugo nibwo nakwishima mu rugo nibwo nakumva ndi comfortable nahanga uri shema ngenda bizi neza Bego ucuti mbego ucuti mbego kutagira ushinga koma gusa kutagira C'est quoi ce que tu as fait? Kujya nituriye Thank you. None urumva nyine yangiye kumenya kunyuguza neza nge menya kuririmba. Ndashaka kumenya ibintu byose wowe. Nye. Yese sindi noza afuko kwantu bajya bavuga gutera ibintu byose. Je suis un peu plus de temps.